Ni mu nteko y'abaturage yari yobowe n'umukuru w'umudugudu wa Rusebeya aho umugore acumbitse nyuma kuva mu karere ka Rulindo akaza kwigisha ku kigo cy'amashuri cya Mubuga mu karere ka Gakenke. Muri iyi nteko y'abaturage niho uyu mugabo witwa Nahimana Silas yagaragarizaga ikibazo yahuye nacyo yisi hohoterwa aho umugore bashakanye byemewe n'amategeko witwa Mukabyagaju Beyata yaje kwigisha kuri iki kigo cy'amashuri cya Mubuga yahagira agahita yibanira n'undi mugabo bakorana bita musirikare. Hanyuma ngo uyu mugabo we Nahimana Silas ahita burizwamo kugeza n'aho aza gusura umugore we hakodesha akamwangira kwinjira mu nzu. Amakuru yagiye akomeza binagaragara nyine ko hari undi muntu wamucyuye jewe numva simbi hagaciro ariko namwe murabyiboneye. Ikimenyetso cya mbere ni iki ngiki kibaye ku mugaragaro, kuko iyaba nta koko nta kibazo afite atari occupé adafitwe n'undi muntu, ni ukuvuga ngo njyewe abakingu kuki se adakinguye noneho avuga ati ngwino utahi wawe ku mugaragaro abantu bose babireba noneho ikibazo kibe kirangiriye ahangaha. Icyo nifuza ni ukubaka namushatse mbishaka namurihirira amashuri borudero ndazifite n'ubishaka kumbwira nzikwereke kuhera 2016 namurihiriye kaminuza mufasha gushaka akazi namuzanye hano ku mugaragaro abaturage babireba. Hanyuma rero aho aboneye akazi akimara kubona iri letere ya burundu y'akazi letere d'affectation ako kanya yahise atangira kugenda agenza make anyicaho kugeza ubwo nishatsemo ikibazo ndakibura ndavuga ni igiki ni cye kibazo gihari ni iki dupfa jewe saba ubwiyunge hagati nawe ariko nkomeza kurwaza biranga kandi nemeye kubivuga ku mugaragaro ko nahohotewe nibyo nagaragaje mu nzego z'ubuyobozi ngira ngo mwabibonye. Jewe icyo ngiye gukurikizaho ni ugukurikirana n'umugabo umusirikare kuko na urugo rwanjye ntago yarucyura ku mugaragaro abantu bose babireba. Abaturage bari muri iyi nteko abagabo n'abagore basanzwe bazi ibibazo by'uyu mugore n'umugabo we bavuze ko imyitwarire y'uyu mugore byongeye w'umurezi yagaragaje ko adashaka kubaka kuko ngo yatesheje agaciro umugabo w'isezerano. Kuba umuntu w'umudamu ufite umugabo akaba agize gutya akanga umugabo bashakanye byemewe n'amategeko akamwandagaza urumva ko ari ikibazo gikomeye. Baravuga ngo abagabo ntibagira ihohoterwa ngo bahohoterwa abagore ariko ntabwo bikije n'abarafite ibibazo kuko nabo bari guhohoterwa nk'uko uriya mugabo ahohotewe hejuru y'uko umugore bashakanye ari n'umwarimu akaba agaragaje agaciro gake mu bayobozi b'abarimu hano mu kagari ka Mubuga. Dufite amakuru ko aho uwo mugore aba akorana n'undi mugabo witwa umusirikari wigisha hano ku mashuri ya Mubuga ko byatangiye mbere ndetse bikamenyeshwa n'ikigo diregiteri w'ikigarabizi kuko yagerageje kubunga. Ubwo rero byumvikane ko ni ikibazo kimaze iminsi kiremereye dusanze uriya mugabo afite ihohoterwa ry'indengakamere. Uriya mugore yaje ari umucumbitsi tuzi ngo ni umuntu uje gukorera leta uje kuyobora abana bacu, none nk'uriya mubyeyi uvuze ko adashaka umugabo we akaba arazinduka mu gitondo aje kwigisha abana bacu ku isaha. Ikintu arabigisha ni ikiye kandi ibyo akoze yanze umugabo abana bacu bari bari kureba. Amakuru gagaragaza ko yinjiwe n'undi mugabo nawe arabigaragaza ntabwo yagaragaje icyo yangiye umugabo. Twari tuzi ngo ni umucumbitsi mwiza uturutse ahandi ugiye kuturerera abana ahubwo niwe uri kubica mu mutwe. Umuntu uhohotera umugabo wese kari kwigisha abakobwa b'ingimbi baramara kubona ko yanze umugabo bigende biti. Njye nk'umubyeyi wubatse mana ntabwo nabesha ngo mbere uyu mugore akwiye kwigishwa arigisha ariko akwiye kwigishwa irindi shuri. Ndabyumva nyine ngo hari undi mugabo umutunze ubundi ibintu biragaragara nta kintu kitagaragaye kuko umugabo w'isezerano aramwanze ku mugaragaro. Ku ruhande rw'uyu mugore Mukabyagaju Beyata twashatse kumuvugisha maze yihina mu gipangu ahita afunga tumuhamagaye ku murongo wa telefone avuga ko adashaka itangazamakuru. Igirukwayo Juvenal ni umukuru w'umudugudu wa Rusebeya ari nawe wakemuraga ikibazo cy'umugabo n'umugore we. Yavuze ko ku bufatanye n'inteko y'abaturage bakoze inyandikomvugo maze bayishyikiriza uyu mugabo kugira ngo aziyambaze inzego zisumbuye. Ni ukuba nsanze uriya mugore bigaragara nk'aho atashaka kwemera umugabo. Ikibazo turacyanditse dugishyize mu ikayi tugihaye uriya mugabo ndumva n'abaturage bari bahari baramusinyiye. Reka dutegereze turebe ko uriya mugabo wenda yazitaba izindi nzego zibishinzwe zikamurenganura ariko bigaragara byo ararengana. Abatuye muri aka gace baravuga ko bakurikije ibyabaye kuri uyu mugabo bahamya ko yahohotewe bikomeye bakamusabira ko yazarenganurwa byaba ngombwa hakabaho gutandukana n'uyu mugore we kuko ngo bigaragara ko uyu mugore yanze umugabo we atagishaka kubana nawe.
Gaston Irembere, BTN TV. Uyu muturage avuga ko nyuma yuko inka yipfuye ngo yahise yihutira guhamagara veterineri w'umurenge maze ngo ahageze apima inyama amubwira ko ari nzima ndetse amubwira ko ngo bagiye kumuha ibihumbi 50 ubundi inka bakayibaga. Uyu muturage ngo abona ko aya mafaranga ari make maze arayanga ngo ibyatumye veterineri afata umwanzuro wo kuroga izi nyama kugira ngo iyi nka bose ngo bayihombe. Amazina yanjye nitwa Mukagatanazi Anataria, akarere ka Gatsibo, umurenge wa Kabarore, akagari ka Kabeza, umudugudu wa Ryanjero. Ikibazo cyanjye nari mfite inka ifatwa n'ubwayi butunguranye irapfa, ipfuye biba ngombwa guhamagara veterineri ngo aze apimye inka icyayishe. Veterineri ahageze bapimye bavuga ko inka nta ndwara igaragaza, babona inyama ari nzima. Veterineri arangije inyama araziba arabagisha inka, amaze kubagisha mu magambo make yambwiye yaranyihereranye arambwira ngo inyama ngo inka yose ngazanya baranguzi bayirangure bayitware ngo ngewe ngenere ibiro bitatu ndi burye ngo ampego n'amafaranga 50,000. Ngewe nabonye ko ari agahendo ndavuga ngo 50,000 bigura ihene ntago bigura inka. Inka y'amafaranga 500 ntago byahwana n'50,000. Ndamubwira intereka igiciro bangurire ku biro kuri 250 nanjye umushumba abone icyo ahabwa. Veterineri arangije aravuga ngo ngewe ngo niba utabashije kubyemera ngo inka ngo tuyiterure tuyitware weho tukugenere 50,000 ngo ubwo ngo urayihombye ngo tugiye kuyitaba. Kandi yari yamaze kugaragariza abaturage ko inyama ari nzima bagiye kurya. Arangije yafashe umuti aroga za nyama, amaze kuziroga aravuga ngo uraduhombeje ngo nawe ngurihombeje. Arangije aroga inyama amaze kuziroga yurira mutaragenda. Ibi kandi binemezwa na bamwe mu baturage bari bahari ubwo byabaga. Nuko veterineri we yari amaze gupima akavuga ati inyama ni nzima ntacyo zitwaye. Noneho akarengane yamukoreye nuko agira ngo inyama ari buzigurishiriza veterineri ari buzigurishiriza, noneho uyu nguyu ubwo bamuha ayo mafaranga bashakaga kumuha n'ubundi. Uyu nguyu yayanze rero veterineri we yahise atabura umuti n'ubundi usanzwe woza inka nzima bisanzwe w'uburondwe ahita asuka muri za nyama ati nawe uyihombe nk'uko natwe tuyihombe. Niko byagenze rwose n'ubugome n'ubusambo yazanye. Uyu muturage w'icyo asaba inzego z'ubuyobozi zisumbuye ngo nuko zamufasha kumurenganura. Ariko ubuyobozi bubikuriye bwandenganura rwose bukareba uko umuturage amerewe bukabasha kundenganura. Polisi yarahageze ivuga ko igiye gukemura ikibazo, ivuga ko bagiye kubafunga, ariko njyewe je nigereyeyo nsanga ari kwidedembya mu kazi kandi nanjye yarampohoteye. Icyo nicyo kibazo mfite. Uyu muveterineri ukomeza gushyirwa mu majwi n'abaturage batuye muri aka gace, twagerageje kumuvugisha gusa n'ibyahise bidukundira. Ibyatumye tuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kabarore maze dutangariza ko inka yapfuye ndetse babimenye, ariko ngo iyi nka uyu muturage akaba yari yarayihawe n'ubuyobozi, akaba ariyo mpamvu ngo bagomba kumushumbusha. Naho ikigendanye n'ibishinzwa n'uyu muveterineri avuga ko bagiye kubikurikirana nk'inzego z'ubuyobozi. Icyo ntabwo twakemeza wenda kuko ibyo n'abaturage babibwiye. Ntabwo veterineri arabizi mu mahame y'ikiganga cyabo, simanya ko yababwira ngo inyama ni nzima zinka yipfushije. Ibyo bindi rero turabikurikirana tuzamenya amakuru yabyo, nidusanga koko yabikoze rwose niyo mpamvu ubuyobozi bubereyeho tuzabikurikirana kandi ubuyobozi buzagira icyemezo mu mpaka. Amakuru umunyamakuru yaje kumenya nuko ngo ibi bikimara kuba abaturage bafashe moto y'umwe mu bari bazanye n'uyu muveterineri, ndetse ngo ikaza kuva muri uru rugo ariko ngo hageze inzego z'umutekano. Ibituma abaturage bakomeza gusaba inzego z'ubuyobozi ko zakurikirana byimbitse bakamenya impamvu nyirizina yatumye uyu muveterineri afata umwanzuro wo kuroga izi nyama, nyamara ngo yari yamaze guhamagaza abagomba kuzibaga ndetse ngo bakanazigura 50,000. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Gatsibo. Uyu ni Nshimiyimana Byemveni utuye mu karere ka Nyarugenge ho mu murenge wa Nyakabanda mu kagari ka Nyakabanda ya mbere, ukomeje gusaba ubutabera nyuma yuko ahondaguye inyundo bikaza kurangira akuwa amenye 6 nk'uko asobanura uko byagenze kugira gashobore kuba yakubitwa iyi nyundo. Abasore bancapuye telefone bankubita inyundo bankuramo amenyo 6
naje gufatamo babiri naravuye kwa muganga mbashyikiriza urwego rw'ubugenzacyaha bakorera dosiye bansaba ko najya n'abatangabuhamya abatangabuhamya ndabajyana njyana attestation raporo ya muganga dosiye irarangira nkawe yakoherejwe mu bushinjacyaha dosiye yanjye ubwo bahita barekura abantu banku ya menyo atandatu yakuyemo iburi ry'inyo niko nabivuga telefone barayitwaye nkomeza kubakurikirana kurikirana wabarekuye bakajya bambwira ngo n'ubushinjacyaha ngeze mu bushinjacyaha urambwira ati kurikirana muri libu nibo babarekuye ngezeyo umuyobozi ambwira ko ngo ariwe ngo wabarekuye ngo afite ngo ubasha bwo gufunga no gufungura uwashaka nari igiye kuri station ya Rweza amenyo umuyobozi wayo yitwa Nkusi ngo ntabwo ngomba kumubaza impamvu yarekuye abantu ubwo nahise njya ku rwego rw'igihugu nandika ibaruwa nsaba ko bandenganura kubera uburyo barekuye abantu mu buryo batabashyikirije parike nk'uko bigenda mu mategeko babarekuye batabashyikirije parike ubwo nandikira umuyobozi mukuru asaba ko nagenda kubwira ukuriye libo mu mujyi wa Kigali PCI nagiyeyo nabo bambwira ko bansubije kuwambwiye ko yarekuye abo bantu musubiraho akomeza asobanura iby'iki kibazo cye ndasaba ubutabera buhamye ko abo bantu bankuye amenyo kuko ndababona bakomeje no kuntoteza bavuga ngo bazanyica nsaba ko bagarurwa ibyo ntago byigeze bikorwa nasabye ko bagarurwa kugira ngo dosiye yange yihute kubera ko abaturage nibo batanze amakuru kandi barababonye bari bari muri grupe y'abankuye amenyo bancapura telefone none hakurikiyeho ni cya moto cyo kunyiba moto cyane ngo abo bantu bashyikirizwe babashe gufungwa ibibazo byanjye byose bansishe gukurikiranwa urumva icyambere cyari kibaye kitararangira hahise yikubitamo icyo kunyiba moto murumva ni ibibazo uko byagenda kose ibyo bintu nakagambane bifite ubyishi inyuma ishinganisha kubw'ubuzima bwanjye ko murumva n'ubundi ndi mu kaga igisigaye ni ukunyica ngiye nagerageje kubibabwira muri libu barambwa ngo ningaruke ngo ntange ikirego ngo ngende ngo ntange ikirego ngo cyuko nishinganisha ibyo ngibyo byose nta kintu na kimwe kigeze gikorwa ni mu gihe kuri iki kibazo kandi ku murongo wa telefone twahise tuvugana n'umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda bwana Dr. Murangira Thierry adusubiza ko iki kibazo bakizi ndetse batangiye no kugikurikirana agira n'ubutumwa agenera abaturage muri rusange ariko ibigere kuko yabitanze byose biri gukurikiranwa aribyo bya moto ya telefone yibwe ye ari no kuba bankuye amenyo n'abagizi ba nabi bayamukuriye ubwo bamwe baganiye kuri telefone biri gukurikirana abo rero avuga ko akeka ntabwo nta biri kugerageza kubihuza n'iperereza ugasanga ibyo avuga n'iperereza bitari guhura ariko nta iperereza ryahagaze baracyashakishwa ababikoze mu buryo bumwe cyangwa ubundi tumwa icyambere gutumwa na abantu no kureka ibyaha ntabwo ibintu byo kwishora muri ibi byaha bifite ingaruka zitandukanye ingaruka nyinshi ari z'igifungo hari abishora mu byaha by'ubujura hari n'abishora mu byaha byo gukomeretsa abandi ubwo bizabahira amategeko hari abihana arahari ntabwo rero numva ko hari uwabikora kumva ko ushobora gucika ubutabera ushobora kudafatwa none ariko ejo wafatwa abantu rero nabo ba nyir'ubwite barasabwa kugira amakenga mu buryo bumwe cyangwa ubundi nabo barushaho kwicungira umutekano kuko ntabwo abantu bamwe ari shyashya mu byerekeye kugira ingeso mbi zo gushaka gutwara iby'abandi ubwo ndavuga niba ugiye ahantu uparitse moto ugomba kuyiparika ahantu ureba kuko nk'ubu bayimwibye ayiparika hanze hariya agiye asanga bayitwaye gusa ntabwo ari ukuvuga ngo abo nabo baba bayitwaye ko nta amaboko y'ukuboko k'ubutabera kutabageraho byanze bikunze biba bizabageraho kandi baba bazafatwa Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali.